Twongeye kubashimira nshuti bavandimwe muba mudahwema gukurikirana Trade News, aho tuba tubagezaho amakuru agiye atandukanye ari kuvugwa hirya no hino mu biyaga bigari ndetse no mu karere duherereyemo. Rero uyu ni wa mwanya dufata tugahuza umurongo na radiyo BBC kugira ngo tubagezeho amakuru ari kuvugwa hirya no hino ku isi. Nimucikwe. Iyi ni radiyo BBC Gahuzamiryango, ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10:30 ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12:30 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wiriwe hoteza amatwi BBC Gahuzamiryango aho uri hose ku isi. Ikaze kuri radiyo kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook Live mu buryo bw'amashusho no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambura mu kanya kuri uyu wa kabiri, tariki ya 3 z'ukwa 12. Imirwano yongeye kubura mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu buryo burenga ku masezerano y'agahenge yagombaga guhagarika intambara hagati y'umutwe w'inyeshyamba za M23 n'ingabo za leta. Abafite ubumuga butandukanye mu Rwanda barasaba gufashwa kwifasha aho gufashwa by'ubugiraneza. Ibi ni ibyifuzo bagaragarije mu birori byo kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe abafite ubumuga ku rwego rw'igihugu. Burya umuntu utabona aba afite ubwenge, ashoboye gukora ku buryo yanacuruza, ariko leta yadufashije kumurika mu gishoro, umuntu yacuruza agakora da. Mu Burundi ho hizihijwe umunsi wahariwe abasoreshwa, mu gihe ariko leta itangaza igihombo cya miliyari zirenga 100 mu mezi 4 gusa. Ruswa iratungwa agatoki kuri iki gihombo. Mwosigura gute ingene isukari ibura, ingene ibitoro bibura, ingene isima ya buseka ibura ku biciro byashinzwe na leta, mugabo wayirondera kuri magendo ku giciro 3 4 5 gaco kirongo, bigenda gute? Hari n'ikinamico Urunana nk'uko bisanzwe buri wa kane. Ibi biganiro bibona Marike niyo nkuru. Ikaze ku makuru arambuye duhera ku mugabane wa Aziya. Perezida wa Korea y'Epfo Yoon Suk Yeol yatangaje ku buryo butunguranye ibihe by'amategeko yo mu ntambara. Yashinje ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi guhagarika imirimo ya guverinoma no gukorana na Korea ya Ruguru. Uyu muperezida ufite ubutegetsi budafite ubwiganze yagowe cyane no kwemeza ingengo y'imari ye n'abadepite. Mu mbwirwaruhame yanyuze kuri televiziyo yagejeje ku baturage nijoro, mu ijoro ryakeye rero, yareze abadepite bo mu ruhande rutavuga rumwe na leta igitugu cyo mu rwego rwo gushyiraho amategeko mu nteko ishinga amategeko ndetse no kugerageza kweguza uburyo bwa demokarasi. Bwana Yoon ntiyatomoye nyabyo icyo ari gutegura, ariko yasezeranyije gusubiza ibintu mu buryo akora icyo yise kwikiza ingufu zirwanya leta. Hagati aho umuyobozi utavuga rumwe na leta yamaganye icyo cyemezo cya perezida. Lee Jae-myung yasabye abadepite guhurira ku nteko ishinga amategeko bagatora bakuraho iri teka. Cyakora yababuriye ko igisirikare gishobora kubata muri yombi. Kajugujugu za gisirikare zaguye ku nyubako y'inteko ishinga amategeko, kandi hari n'ibihuha by'uko abasirikare bo mu rwego kabuhariwe bari mu nteko nyirizina, ariko ngo abadepite bari kwemererwa kwinjira. Uruhande rutavuga rumwe n'ubutegetsi rufite ubwiganze mu nteko ishinga amategeko, kandi byitezwe ko bari butore banga ibyatangajwe na perezida, wahita usabwa rero gukuraho iryo teka rye ry'ibihe by'amategeko yo mu ntambara. Tujye mu karere k'ibiyaga bigari mu Burundi, hahimbajwe umunsi wahariwe umusoreshwa cyangwa mutangakore mu Kirundi. Uyu munsi uje ariko mu gihe igisata cyo kwegeranya imisoro n'amahoro kitifashe neza muri iki gihugu, aho muri aya mezi 4 ashize yonyine habonetse icyuho cya miliyari zirenga 110. Ni ubwa mbere ibi bibaye mu gihe gito kingana gutya. Mu bitera ako kaga nk'uko bitangazwa na minisitiri w'imari, harimo n'ingeso yo kurya ibiturire ndetse n'abacuruzi b'inyungu bashaka umurengera batakoze. Inkuru ya Gildas Ihundi Mpundi Bujumbura. Abadandaza bakora batisunga ibisabwa n'ikigobere baragowe. Abadakoresha nomero ndangakori bikwegera ibihano. Ayo. Namwe mu majambo yumvikanye mu ndirimbo zaririmbiwe mu kibanza cahimbarijwemwo umunsi wahariwe umutangakori mu gisagara ca Bujumbura. Ayo majambo ashobora kuba afise aho ahuriye n'ibihe ikigo ca leta OBR kijeje kwegeranya amakori n'amatagisi kirimwo. Muri aya mezi anaheze cisanze mu gihengeri ca miliyaridi zirenga 110 umuntu agereranije n'amafaranga catekanya kwegeranya. Jean Claude Manirakiza arongoye OBR. Igihugu kikaba kimaze kwegeranya miliyaridi 658.13 kuri 786.95 yari yitezwe. Ikena ry'igitoro, ikena ry'amafaranga y'agaciro, ihindagurika ry'ibihe nivyo biriko bituma umwimbu utari kugenda neza muri aya mezi ane. Komiseri Manirakiza aranegura inyifato itabereye iriko irongerekana muri bamwe mu badandaza basigaye bagira amanyanga adasanzwe kugira ntibarihire ibidandazwa vyabo. Isuzuma twagize muri aya mezi ane aheze ryerekanye ko ku makamyo 101 twasuzumye, 23 gusa niyo aba atarimwo ububeshi kubazana ibivuye ibintu hanze. Igihengeri cibonekeje muri OBR cateye umutima uhagaze umushikiranganji w'ikigega ca leta Odasi Niyonzima. Vyatumye mu mpera z'indwi heze agendera ico kigo kugira asabe insiguro y'ibiriko biraba. Asa n'uwutanyuzwe. Ivyo bavuze bijanye n'ibitoro n'amafaranga mvamakungu, ariko ivyo turabona ko bidakwiye kugira ngo dushobore kuja munsi kure gose y'umwimbu. Hariho rero inyifato abakozi b'ikigo OBR bateza gufata niyo bateza guheba. Uburundi bumaze hafi imyaka 3 buhanzwe n'ikena ry'amafaranga mvamakungu hamwe n'iry'igitoro. Ibi vyatumye ubutunzi buhungabana cane, ibiciro navyo biraduga ku rugero rudasanzwe. Mu cegeranyo ishirahamwe Eurocom ryishinze kurwanya igiturire n'isesagurwa ry'amatungo ya leta riherutse gushira ahabona, ryerekana ko hari bamwe mu nzego bafise uruhara mu biriko biraba. Gabriel Rufyiri niwe arirongoye. Mwosigura gute ingene isukari ibura, ingene ibitoro bibura, ingene isima ya buseka ibura ku biciro vyashinzwe na leta, mugabo wayirondera kuri magendo ku giciro 3 4 5 gaco kironka, bigenda gute? Umushikiranganji w'ikigega ca leta Odasi Niyonzima avuga ko hategerezwa gufata ingingo zikomeye zo guhasha abakoresha ibiturire n'amanyanga mu gisata c'ubudandaji mu ntumbero yo kutariha ikori. Uretse ivyo, mu rwandiko yaraye yarungikiye abashikiranganji bose, abasaba guhagarika ibikorwa vyose bitihuta bitwara amafaranga kugira habanze hatunganywe gushasha amafaranga ya leta hisunzwe uburyo buhari. Gildas Yihunda Impundu i Bujumbura. Guverinoma y'Abatalibani muri Afghanistan yabujije abagore kutagira uruhare mu masomo y'ubuvuzi. Kugeza ubu niyo masomo yonyine mu rwego rwo hejuru yari yemerewe abagore. Uku kubuzwa kurimo no kwiga ibijyanye no kubyaza ndetse n'ubuforomo. Amasoko nako y'inkuru yabwiye BBC ko abategetsi benshi b'Abatalibani batemeranya n'iri tegeko, ariko ko bagombaga kuryemera kubera ko ngo ryatanzwe n'umutegetsi w'ikirenga Mullah Haibatullah Akhundzada. Amashusho yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga arerekana abagore basa n'abari kubyamagana muri za kaminuza nyinshi mu gihugu. Imiryango iharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu n'amaguverinoma menshi ku isi nabyo byamaganye iki cyemezo cy'Abatalibani cyaguye ugucibwa kw'abagore muri sosiyete. Iyi ni BBC Gahuza Miryango, yumva no kuri Kisoro FM muri Uganda, saa moya zirabura iminota 23 mu Rwanda no mu Burundi. Muri sizo za BBC London ni saa 10:37. Turakomeza mu kanya. Dukomereze mu Rwanda. Abafite ubumuga butandukanye barasaba gufashwa kwifasha aho gufashwa by'ubugiraneza. Ibi ni ibyifuzo byatangiwe mu birori byo kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe abafite ubumuga ku rwego rw'igihugu. Ariko zimwe mu mbogamizi zirimo ko kugeza ubu hatazwi neza imibare nyayo y'abafite ubumuga n'ibyiciro byabwo. Abandi binubira ibibazo birimo nko kubona insimburangingo ziboneka zihenze, kandi benshi mu bazikeneye bafite ubumuga bakaba babarirwa no mu cyiciro cy'ubukene. Mugenzi wacu Jean Claude Mwambutsa yari mu karere ka Nyaruguru aho uwo munsi wizihirijwe, atwoherereza iyi nkuru. Umurishyo w'ingoma w'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ku munsi mpuzamahanga wahariwe abafite ubumuga, nta majwi basohora kuko batavuga, ariko bamwe muri bo biyerekanaga nk'abumva amajwi y'uyu murishyo. Ni mu karere ka Nyaruguru, Ikibeho, ku butaka butagatifu nk'uko bahavuga, habereye ibirori ku rwego rw'igihugu. Aka karere konyine kabarurwamo abafite ubumuga bagera ku 14,000. Aka karere kandi ni nako kashimiwe kwita byihariye ku bibazo by'abafite ubumuga. "Dushyigikiwe twakwibeshaho bidasabye abaturandata", iyo niyo ntero yumvikanaga kuri benshi mu bafite ubumuga. Niyo Mugabo Joseph ni umunyeshuri mu ishuri ry'abafite ubumuga bwo kutabona rya Kibeho. Namusanze aterateranya ubudodo bw'amabara atandukanye, ashaka kuboha ingofero. Ubu ni ukuvuga ngo aka ngaka amaze kuboha, maze kuzenguruka inshuro 45. Nishaka gushyiraho irindi bara ry'umweru wenda se cyangwa orange, naho ndongera nzengurukaho inshuro 45, bitewe n'uko nshaka ko iyo ngofero yanjye iba itatsemo amabara kugira ngo ibashe kugaragara neza. Charles Habinshuti n'undi ufite ubumuga bwo kutabona, nawe wari witabiriye ibi birori. Kuba yaje byonyine kuri we ngo ni ikigaragaza ko ufite ubumuga yahawe agaciro. Kera twari dufite ikintu cy'ipfunwe cyo guhezwa, ariko tubonye abayobozi nk'aba ngaba badusura, twumva dushima imbaraga yuko dufite agaciro mu bandi. Burya umuntu utabona aba afite ubwenge, ashobora gukora ku buryo yanacuruza, ariko ubu leta yadufashije kumurika mu gishoro, umuntu yacuruza agakora da. Kugeza ubu imibare y'abafite ubumuga ndetse n'ibyiciro byabwo ntirashyirwa ahagaragara. Gusa Inama y'Igihugu y'Abafite Ubumuga ivuga ko hariho igikorwa cyo gushakisha amakuru ku bafite ubumuga bari hirya no hino mu gihugu. Leta y'u Rwanda ivuga ko yagerageje ibishoboka ngo ifashe abafite ubumuga, nubwo intera ikiri ndende. Kuri ubu imiti irinda uruhu ku bafite ubumuga bwarwo yemerewe kwishyurwa hakoreshejwe ubwishingizi bwa mutuelle de santé. Hashyizweho amabwiriza yorohereza abafite ubumuga kwiga nta nkomyi, kandi ahenshi bakigana n'abandi bana. Jean Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango, i Nyaruguru mu Ntara y'Amajyepfo. Perezida Biden yasezeranyije uruhare ruhoraho rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Afurika mu rugendo yagiriye muri Angola. Yavuze ko uru rugendo rwa mbere rukozwe na perezida wa Amerika muri Angola ruzahindura umubano w'ibihugu byombi. Mu gihe cy'intambara y'ubutita, Angola yari umunywanyi w'Uburusiya na Cuba, mu gihe Amerika yari ishyigikiye inyeshyamba za UNITA. Perezida wa Angola Joao Lourenço yavuze ko yizera ko umubano wa hafi ibihugu bifitanye uzafasha kuzana ishoramari no kugera ku bufatanye mu rwego rw'umutekano. Urugendo rwa Biden ruri gutsindagira ishoramari rya Amerika mu mushinga wa gari ya moshi ugamije koroshya igemura ry'amabuye y'agaciro muri aka karere. Imirwano yongeye kubura mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, mu kurenga ku masezerano y'agahenge yagombaga guhagarika intambara hagati y'umutwe w'inyeshyamba wa M23 n'ingabo za leta. Iyi mirwano yabereye mu ntara ya Kivu ya Ruguru mu ijoro ryakeye. Umutwe wa M23 uravuga ko wagiye muri iyi mirwano, mu magambo yawo, mu kwitabara nyuma yo guterwa n'ingabo za guverinoma. Izi ntambara zubuye nyamara hari inzira y'amahoro yumvikanyweho n'u Rwanda na Congo mu kurandura umutwe w'inyeshyamba za FDLR no kugarura amahoro mu burasirazuba bw'igihugu. Navuganye na Wiringoma, umuvugizi wa M23, ntangira mubaza icyateye imirwano mishya. Mais monsieur, lorsque vous parlez, qu'est-ce qui a motivé? Iyo muvuze ngo ni ikihe muri iyi minsi catumye haba intambara, ico kibazo ni uko ikibaza leta. Nibo baje kudutera, kandi batera mu banyagihugu. Nk'uyu munsi bateye hari abantu benshi. Nuko bimeze, ni leta yaduteye. C'est ça, en fait. Donc, on ne sait pas, c'est le gouvernement qui nous a attaqués. Aho ni hehe? Ils ont attaqué donc très tôt ce matin vers Baduteye kare cane mu masaha 10 y'ijoro uyu munsi ku wa kabiri, itariki 3 z'ukwezi kwa 12 mu 2024. I Rubero bateye Makembe, Kibabi, Kingi, Bufaransa no mu micungararo yaho. Rero bateye rimwe ku birindiro vyacu bitandukanye, baterana bombe ahari abasivili, mu bibanza bibamwo abantu benshi. Des zones doucement peuplées, monsieur. Ariko muri kurwana mu gihe nyamara hari gahunda yo kurandura umutwe w'inyeshyamba za FDLR, nk'uko byemeranyijwe na Perezida Felix Tshisekedi na mugenzi we Paul Kagame ku buhuza bwa Angola. Ese iyi mirwano mishya ntije guhungabanya uwo muhate? Premièrement, d'abord, nous remercions les efforts du président. Ubwa mbere hoho turashima utwigoro twa Perezida Joao Lourenço wa Angola mu kurondera amahoro, ariko aho duhagaze haratomoye. Ibikorwa byose tutarimwo si byiza kuri twebwe, twebwe ntibituraba. Ikibazo ca Kongo gifise imizi kure cane, rero mu gihe tutabigizemwo uruhara ntibiba bituraba. Rero twebwe twarashize umukono ku masezerano yo guhagarika intambara kuva ku itariki 7 z'ukwezi kwa gatatu mu 2024, ariko mu gihe leta ya Kongo n'abo bari kumwe baje kudutera, dukora iki? Turivuna tukanatabara abasivili. Nous nous défendons et de c'est quoi nous défendons la population civile, monsieur. Ariko se Willy Ngoma, ubwo iyi mirwano si uburyo bwo kwigarurira ubutaka no gushyiraho abategetsi banyu? C'est clair dans la logique des choses. Si on dit l'État, l'État continue les fonctions. Biratomoye, iyo bavuze leta, leta ibandanya ibaho kandi ikora. Turi Abanyekongo, dutegerezwa kubandanya gushiraho ubutegetsi mu duce twabohowe, niho turi, kandi dutegerezwa kuhashira abategetsi b'Abakongomani bashoboye, bashobora gukora ku neza y'abanyagihugu. Turabifitiye uburenganzira, turi Abakongomani, n'igihugu cacu. Ubutegetsi bwa leta burabandanya, n'ubutegetsi buri mu minwe y'Abakongomani nyene, abana b'igihugu. Qui est assuré par les Congolais, les dignes fils du pays. Umwanya w'ikinamico Urunana. Ngurwo Urunana rusobetse imisango y'abasangiye ingendo. Zori nubwo afite Nyiramariza amakuru ashyushye. Hagati aho Agnes ngo yaboneye igisubizo ibibazo yari amaze iminsi afitanye na Leya. Ni Urunana. Byagenze bite se ko mu nzindu yanye? Mama se si we wagutumyeho? Nakubwira icyo yagushakiraga. Ikibazo ni ikihe se mama, ko mutambwira ngo njye kwitegura njye mu kazi? Ntimubona ko hakeye? Mushiki wawe se udashaka no kuvuga ikibazo afite, ubwo urabona azakivamo ate koko? Shyaka. Ndakumva. Nibyo koko rwose, nari maze iminsi mfite ikibazo, urumva, ariko ntibiguhangayikishe pe, ubona agifatiye umwanzuro. Nta kibazo, ubwo wabonye igisubizo ni byiza. Ngira ngo icyo mama yari yampamagare ni ukugira ngo dufatanyirize hamwe dushake igisubizo. Oya Shyaka, mushiki wawe ntakubeshye rwose, nta gisubizo yabonye pe. Ahubwo banza uyu mukobwa baramuroze, kuko ntabwo aba ashaka kuvuga ibibazo afitanye n'iriya nshinzi yitwa Leya. Nibyo. Mama, kuri ubu ntabwo ikibazo cyanjye mbona ari Leya rwose. None se ninde? Ntimunyumvire impamvu mvuga ko bamuroze. Hanyuma se niba utagifitanye na Leya, ugifitanye nanjye? Natubwire rwose. Ikibazo ngifitanye na Chris mama, nako nari ngifitanye na Chris, ariko ubu nawe namaze kugikemura, nta kibazo mfite. Ariko rero nk'uko mama abivuga, ukwiye kutubwira uko wagikemuye, tukumva niba koko wagikemuye mu buryo bwiza bunoze. Shyaka. Ndakumva. Maze iminsi itari mike cyane nkundana na Chris, kandi mu by'ukuri numvaga anyuzwe pe. Ariko niba ariyo ashobora kumwibambazaho, Chris nawe akamuha umwanya, bivuze ko nawe amushaka pe. Ariko se umugabo wakwirengeshwa umukobwa uza amugana wamukura hehe koko nye? Urabura guhaguruka ngo uhangane n'iyo nshege, ukicara ngo niba ashaka Leya nagende? Iryo hangana ni ryo ntashoboye. Rero niba ariyo aza nawe akamuha umwanya we, kandi azi neza ko mpari, bivuze ko hari icyo yabonye kuri Leya njye ntafite. Nagende rero rwose, njye sinshoboye guhangana. Wabyumvise Shyaka? Uranyumvira ibitekerezo mushiki wawe afite? Ku ngingo yo guhitamo uwo mubana, kugira umuntu inama rwose biba bikomeye cyane. Ibyo twamubwira byose rwose byaba ari ibitekerezo byacu, ariko umwanzuro wo ni uwa nyenzi. Nawufashe rwose, nta n'ikindi nsigaje uretse gushaka umwanya tukicarana, nkamubwira ko afite uburenganzira bwo gukunda uwo ashaka, yaba Leya, yaba undi. Nababwira iki? Bajye ku mugaragaro bakundane. Ahubwo ngize impungenge nke. Ziki? Titere ko yambwiye ngo nimugoroba njye kumureba, ko hari icyo ashaka ko tuganira. Ubwo ntiwasanga nawe ari ibyo bibazo ashaka kunganiriza? Ariko utekereza isoni n'iki mwari ashaka kuntera, akaba ashaka kumbinga akabicisha kuri wowe koko Shyaka? Se niwe wakomangaga nk'umushyitsi mugi? Ni njyewe. Ndagufasha nese mugi? Hari ibibazo narinje kubabaza, ariko nanabagishaga n'inama ku birebana n'iriya club yo kubungabunga ibidukikije mwashinze. Nta kibazo, mbwira ngo uteze amatwi. Nyine murabona ko club yari imaze igihe idakora, ndetse abenshi mu bayishinze bararangije. None se nyine inshingano twaguhaye si izo kuyibyutsa kugira ngo yongere ikore? Uzi ko ibiti byose biri muri iki kigo ari ibyatewe na club yo kurengera ibidukikije yari ihari icyo gihe? Natekereje rero ko icyo twakora kugira ngo yongere kugira imbaraga ishyushye. Nsanga ibyaba byiza ari uko twakwirengagiza ko hariya hahoze, twe noneho tukitangiriza iyacu. Ni byiza cyane rwose, cyane ko abari mu ya mbere n'ubundi batagihari. Ibyo byadufasha no gushyiraho abayobozi bashya bitorewe n'abanyamuryango. Tukazanategura umwanya wo kuyifungura ku mugaragaro abanyeshuri bose bahari. Ibyo bintu byo kuyifungura ku mugaragaro ko numva bishobora kugorana mugi? Sintekereza ko byagorana ikigo kidushyigikiye. Kubashyigikira turabashyigikiye cyane, ariko urumva niba ibyo kuyifungura ku mugaragaro bizasaba amafaranga, byagorana kuko nta hateganijwe mu ngengo y'imari y'iki kigo. Ibikorwa natekereje twakora rero ntabwo ari ibikorwa byasaba amafaranga menshi. Watekereje ko twakora ibihe bikorwa kuri uwo munsi? Natekereje ko twatera ibiti by'imbuto n'ibitanga akayaga keza hano mu kigo ndetse no mu nkengero zacyo, noneho ikigoroba tugategura igitaramo cy'indirimbo, ikinamico n'urwenya, mbese byose bivuga ku bidukikije. Ibyo ndumva bitatwara amafaranga menshi, kuko ndumva ibyinshi ari abanyeshuri babyikorera. Cyane rwose. Bo ubundi tubonye amafaranga yo kugura ingemwe z'ibiti, ibisigaye twabyikorera. Noneho ibyo bintu tuvuganye, genda wicare ubyandike, uteganye amafaranga yabigendaho, ubime biri mu nyandiko, nanjye nze kubiganiraho n'abandi bayobozi n'ushinzwe umutungo. Ku mafaranga se ko numvise mufiteho ikibazo, sindenze budget yangahe, diregite? Bagenzwaga n'iki se ko utari uherutse kungenderera? Ariko rero nawe Nyiramariza, none se ntushaka n'ugusura ngo mwiganirire? Kunsura se urumva nabyanga? Ni karibu rwose, tube tuganira, ndajya mu mirimo y'ikigoroba tumaze kumenaho abiri. Urakoze. Ehe, buriya rero nkufitiye n'inkuru, ujye unufashe neza nayikubwira. Yerekeranye? Ni kureba wowe n'umugabo wawe na mukeba wawe. Mukeba wanjye nde? Nadine. Ngahore Nadine se, nyakunadinwa na Sekibi, noneho yakoze iki? Ayinya he, ko kuri ubu ameze neza, nta naho muhuriye ra. Ye, byamugendekeye gute se nyine kutambwira? Ayiwe Nyiramari, ngiye kukubwira gusa nyine umenye ko ari ibanga. Uramenye utazabihingukiriza Stefano kandi yarabikoze mu ibanga rikomeye cyane, azi ko tutazabimenya. Sorry na rero nawe nicyo nangira inkuru zawe, kutambwira ibyo yakoze se, ukambwira gusa ngo sinzamubwire, nzamubwira ibyo utambwiye. None se ntabwo wamenye ko yakodeshereje Nadine inzu? We ye, maze baba bahwihwisa ko yanayimuguriye. Ntukabeshye, ntuze we. Stefano akodeshereza Nadine inzu? Ehehe, si ko umugore agiye kumpakanya ibintu nzi neza. Tugende aka kanya nkwereke ahantu Nadine asigaye aba, mu nzu irimo isima, irangi n'ibirahuri. Iyo nzu ikishyurwa ku mafaranga Stefano yakoreye? Ikishyurwa ku mafaranga Stefano yakoreye? None se urumva yishyurwa amabuye? Ariko ye, ni uko uvuga inzu gusa rero, ntakubwiye n'amafaranga yo gukora ubucuruzi yamuhaye. Sorry, Stefano uyu munsi turicana pe. Ibintu mbwiye urabizi neza, ubihagazeho 100%? Ntabwo mbihagazeho 100% ni rike, mbihagazeho 1000%. Mana nyir'imbabazi! None se utekereza ko ari icyatumye Patrick yirukana Nadine? Si uko yabonaga n'ubundi amutungiye ubusa, kuko kururuye na Stefano yari yaranze kurangira. Uyu munsi hano haraba intambara ya gatatu y'isi yose. Harya iyo nzu Stefano akodeshereza iryo shyano iherereye he, ngo mbanze njye kwireba? Sorry, nyirebe nyibone. Ese Mugisha yaduhaye gahunda none niwe uyishe? Asohotse gato agiye gupurintinga udupapuro, ariko ntatinda araje da. Cyakora mu buzima busanzwe Mugisha agira gahunda rwose. Mutangiye kuvuga ko nabakerereje se? Yewe, wari utangiye kwibaza ngo ko wadutumyeho none ukaba udahari tubigenze dute? Oya, ndahari rwose, ntaho nagiye. Noneho rero nimwakirize impapuro murebe ibikorwa nateganyije byakorwa kuri uyu munsi wo gufungura club y'ibidukikije. Hanyuma mumfashe turebe niba hari ibyo twakongeramo se cyangwa se niba hari ibyo twakuramo. Njyewe ndabona ibi nta kibazo rwose, bibateguye bikozwe byaba ari byiza. Okay. Ngira ngo twaherukaga gutera ibiti mu kigo n'ubundi dufite club yo kurengera ibidukikije. Kandi ubona ko ibyafashe rwose bimaze gukura, bisigaye biduha akayaga keza. Ye, niyo mpamvu rero natekereje ko twatera ibindi biti kugira ngo dusimbuze biriya bitafashe. Noneho ariko ntitugarukire mu kigo gusa, ahubwo dutere no mu nkengero zacyo. Aho ndagushyigikiye rwose. N'ikindi cyiza kirimo ni uko mwatekereje no ku biti byera imbuto ziribwa. Cyane rwose. Buriya bimaze kwera twajya tubona imbuto zo guha abanyeshuri bidasabye ko ikigo gitanga amafaranga. Gusa ku bindi bikorwa by'imyidagaduro ndabona hari ibintu wasize kandi abana bakunda cyane. Nta kibazo, bitubwire twumve niba twabyongeramo. Twakongeramo ubusizi n'imbyino, zaba iza kinyarwanda cyangwa izigezweho. Okay, ibyo Ndumva ari nabyo ngombwa. nabitekerejeho rwose. Ariko ngira ikibazo cy'uko bishobora kuba byinshi kandi dufite igihe gito. Yemwe, mwaramutse, mwiriwe. Komera mbese. Ye, muranyihanganira natinze, byatewe n'umwana warumbajije ikibazo numva sinaza ntamusobanuriye. Oya, nta kibazo Budensiya. N'ubundi usanze tucyegeranya ibitekerezo. Ntabwo turatangira kwandika ibyo twashyira diregiteri. Mugi waba mbasize se nkagira ibyo njya gukurikirana mu ishuri? Bijyanye n'iki se kandi ko turi mu kiruhuko reya? Ubu ntubibona ko ari wowe wigisha muri segonderi turi kumwe koko? Hari intuze y'abanyeshuri nasize ntarebye uko imeze. Intuze? Reka njye kubikurikirana, wenda ndagaruka cyangwa simbizi. Ndagiye, mwirirwe neza. Karame. Wowe twirukaniye umuntu. Ndarengana. None se koreya yari atuje anatanga ibitekerezo bifatika? Yegora. Hagize impamvu yo kugenda ari uko Budesi yanaje. Si byiza se uko twari kugenda tuganira tunitahira titire? Kugira ngo se nari nataha, mfite akazi kenshi, nshobora gusohoka ngaha nka saa 1. Yewe, namwe ntikaba kaboroheye. Mu mpera z'uyu mwaka ndashaka gufata konje y'igihe kirekire. Ndashaka rero ko muri iyi minsi utegura ibintu byose bizakenerwa ntahari, kugira ngo nzasige mbihaye umurongo. Ibyo nta kibazo rwose, ndaza kubitegura. Ikibazo kizaba ibyo tuzakora mudahari kandi bikenewe ko musinyaho. Ibyo nta kibazo, kuko sinasiga ikigo nderabuzima kidafite umuyobozi. Nzasiga aho uzaba ari mu mwanya wanjye. Icyo mbasaba muri comptabilité ni ukuzakorana neza mutamunaniza. Ibyo nta kibazo, tuzabikurikirana dufatanyije kandi bizagenda neza. Ikindi rero nashaka kukubwira ariko kidafite aho gihuriye n'akazi. Ubu nditegura kwinjira muri club yanyu. Iyihe club yacu harya? Ndavuga ko nanjye nshaka gushinga urugo, nanjye nkareka kwitwa ingaragu nkitwa umugabo. Ese félicitations! Noneho karibu rwose mu muryango w'abagabo, urisanga. Urumva no gufata konje y'igihe kirekire, ahanini ni ibyo nshaka gutegura mfite umwanya uhagije. Ibyo watekereje ni byiza rwose. Gutegura ubukwe biravuna, bisaba ngo umuntu abe afite umwanya uhagije. Nkanjye rero uba uri kure y'umuryango wanjye, biba ari ibindi bindi, bisaba ko mba mpari 100% kugira ngo mbishyire ku murongo neza. Ariko rata nta kigoye cyaba kirimo, niba umugeni ahari ibisigaye rwose birikora. Ariko Shyaka, umugeni se urumva yabura byagenze bite? Hari abasore usanga bavuga ko bamubuze da. Njyewe rero ntabwo ndi muri abo bamubura. Njyewe umugeni ndamufite kandi mwiza cyane. Ibyo ndashaka ko byibuze umwaka utaha naba naramaze gusaba no gusezerana mu murenge, byibuze hasigaye kujya mu rusengero gusa. Ahubwo se wazasezeranye mu murenge, noneho gusaba no gusezerana mu rusengero ukabikorera umunsi umwe? Simara ibyo abantu benshi basigaye bakora. Waruciye se bikagira inzira? Ahubwo se wowe wanyingure nkiryamira bitaraba nabi, Nyiramara? Wagiye ukaryama kwa Nadine se ko ariho hari inzira irimo n'ibirahure di? Cyangwa y'ukwezi ntiwayishyuye? Nishyura iki se? Ariko ibyo bintu uvuga kuko njye ntabyo nzi. Yego ye, yewe uzi kwigira nyoni nyinshi di. Humura, ntacyo kiramira, nushaka umbwire nkubwire nayo yishyura ku kwezi. Nyamara niba ari umuntu wakubwiye ibyo bintu rwose yagushutse cyane, nako yanaguhemukiye pe. Yewe, hahemutse wowe udatekereza ku muryango wawe Sitefa, ugafata amafaranga yose ukayaha indaya yawe ngo urayikodeshereza, ibyo ukumva bidahagije ukayongera n'ayo ikoresha ubucuruzi. Ariko ubanza uri umusazi, Nyiramari. Vana ubusazi bwawe ntararakara, Nyiramari. Ubundi ibyo wabikuye hehe? Aho nabikuye urahambariza iki, Sitefa? Nyiramari, izo nkuru sinzi aho wazikuye rwose. Ngwiki? Sinzi n'uwazikubwiye. Icyo ngusaba ni uko unkingura nkiryamira, nta mahane nshaka, nta n'induru yawe nkeneye. Yewe, nta mahane yawe nshaka, nta n'induru yawe. Ariko ye, nanjye icyo ngusaba, Stefa, ni uguhagarika kwirirwa utagaguza amafaranga mu bagore bawe, nyamara njye n'abana bawe no kugukuraho 1000 ari intambara. Ako Nyiramari, ni njyewe usubiramo gutyo koko? Iyo ngusubiyemo se? Ariko kuki ibintu byose bikuje mu matwi ubyemera utabanje no kugenzura ngo urebe niba koko ibyo bakubeshya ari ukuri? Ahubwo kuki wowe udashaka kwita ku muryango wawe, Stefa? Uzi ko kubana nawe gutya birutwa nuko wagenda ugasanga Nadina, njye nkasigara nzi ko nta mugabo mfite. Nyiramari, birahindutse. Fungura niryamire cyangwa umbwire mfunguze inyundo yanjye. Jya kwa Nadina. Rimwe, kabiri, ngweke, gatatu. Uyu muriro Sorina yakongeje kwa Stefano uzarangira ute? Ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha. Barakoze bagenzi bacu mu ikinamico Urunana, ni nabo batugejeje ku musozo w'ibiganiro byacu byo kuri uyu wa kabiri. Ushobora no kongera gusanga kuri bbcgahuza.com. Twafashijwe na Susan Lennon kugira ngo amajwi akugereho ameze neza. Agenda Prudence Nyumba wakoze guhitamo BBC Gahuza Miryango kuri uyu mugoroba, na hejuru araharyana.